Guys, ndagira ngo umuraperi Blueface wo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, benshi mushobora kuba mwarigeze mumwumva cyangwa se mukaba musanzwe mumukurikirana, bagezweho muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ibi bije nyuma yuko yigeze kuvuga yuko ngo Cardi B yabaga arimo gutwerkinga mu kabari yakoragamo New York, ati rwose akabari karanukaga ukagira ngo ni amafi yapfiriyemo, ati rwose nta muntu n'umwe wabaga ushaka kongera kuhanywera, ngo kandi ahantu bakoraga hari ahantu hiyubashye. Ibi ngibi rero yabivuze icyo gihe, ariko ubwo bari bagiye kumufunga, mbere yuko afungwa yaravuze ati yari clout yashaka kugira ngo abantu bamuvuge, ati ariko ntaho bihuriye n'ukuri, ahubwo ngo Cardi B aza kumuha amahirwe yo kugira ngo babe bahura, ibintu byari kugenda neza cyane. Impamvu avuga yuko ngo Cardi B agira impumuro itameze neza, muribuka ko Cardi B ari umwe mu bakobwa yateye neza, ariko iriya miterere ntabwo ari yiwe. Yafashe amafaranga menshi ayashora mu kijyanye na BBL, ariko bamubaze akabasha kuba afite amataye ameze kuri, ariko ntabwo ariko asanzwe ameze. Ariko ibintu arimo kuvuga birimo guhurirana cyane nuko mu minsi ishize umusore barimo gukundana magingo aya ngaya, akaba ari umukinnyi wa NFL yitwa Stefon Diggs, ngo yavuze yuko Cardi B rwose ngo impumuro ye itaba imeze neza cyane, cyane cyane iyo baryamye, ati ntabwo ari sawa cyane, ngo ziriya BBL ze ziranuka cyane. Ndetse nanone ababyibuka neza, mu mwaka wabanjirije uyu nguyu, ni uko umugabo wazi bakundana bita Offset nawe ngo yigeze kuvuga yuko ngo Cardi B hari igihe yamusabaga kugira izindi nshingano akora, ngo akavuga ati reka reka, ntabwo nazikora kubera yuko impumuro yawe ntabwo imeze neza cyane. Kuri Blueface we akavuga yuko ni ukushaka gusebya Cardi B, baramuvugaho ibintu bibi, ati Cardi B rwose uyu musore aramutse abonye n'amahirwe yo kuba yagira ibindi bintu anyuranamo na Cardi B, yaraba ari amahirwe adasanzwe yabyaza umusaruro, ati nta n'umukobwa uhumura nka Cardi B. Hano niwe arushijeho kongera kwibutsa abantu yuko ubwo bakoranaga NY muri Striper, ati yari umukobwa wakururaga abantu kubera ubwiza bwe n'imiterere, ati n'impumuro idasanzwe, ati nawe ubundi ibi byose birimo kuvugwa aha ngaha ni ukugira ngo abantu bashe gukurura clout, ariko Cardi B ni umwamikazi, ni igihangange, ni umuntu ukomeye cyane. So uyu musore wa Blueface wakomeje no kugenda avuga yuko indirimbo yaje gukorana na Cardi B, ni remix y'indirimbo yitwa Totiana, ngo yamuhinduriye ubuzima ku buryo yatangiye kujya mu bitaramo bitandukanye na Lil Baby ndetse n'abandi baraperi batandukanye, abasha kugura amamodoka, abasha kugura amazu abikesha iyo ndirimbo yari yakoranye na Cardi B. So ntuze kunanirwa kwigurira ibibanza cyangwa se unanirwe kwigurira inzu cyangwa se gukodesha, serivisi zose zijyanye n'ubukerarugendo. Remy Real Estate Company, company ikorera mu Rwanda, iraza kugenda ibigwa mu buryo bwiza cyane kandi uraza kuryoherwa n'izo serivisi. Ibuka gukanda kabiri muri video, ubundi nawe uzuduha igitekerezo cyawe uko ubitekereza. Bano bakobwa baba baribagishije, barongeresheje amabuno, ese koko nawe utekereza ko bashobora kuba bafite impumuro itameze neza kubera biriya bintu babahagikamo? So namwe muraza mutubwire, ese Cardi B, umuntu ufite miliyoni zirenga 110 aho ngaho z'amadolari, ubwo yashyize mu manyarwanda n'amafaranga atabarika, yaba afite impumuro imeze uko nguko? So nawe uzi utubwire. Ni 12 no kwizera urega kuri no post utadufollowinze, uzamera nka wa wundi iteka utagera ibwami, iteka ubeshywa byinshi. Pasokoto vita larga.